Data mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana. Ciye bugufi imbere yawe uno mugoroba wa none. Shimizina yawe no kwera kwawe. Urakoze kuko ibi byateguwe nawe. Urakoze kuko unejeje imitima y'ubwoko bwawe. Uranejeje uyu mugoroba mana. Yes! Zana n'imbaraga zawe zina risumba amazina yose. Mazina yose zibagirana ariko izina rya Yesu rizahora witeka. Iryo ni ryo riduteranije, iryo ni ryo ritumye tuba hano hantu. Reka imitima yacu yuguruke, kinguke kubwo kumva ijambo ryawe, kugira ngo ijambo rivugirwa hano hantu ribashe guhindura imitima y'ubwoko bwawe. Duteze intambwe, dutere intambwe, twongere kandi twumve Imana. Muvuga butumwa agiye guhaguruka, turamusabira amavuta ya kanwa nake, ariko icyo yateguye cyane ntiyivugishe. Nimba ndivuga ariko Imana bakwiringiraga. Yes! Seria on Kebaido. Izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye kuko ayera umuteguro wawe. Tugufite ntitwifuza imitima y'abantu kandi ryongere rihindure rikebe imisozi itararema twongere dutere intambwe, twongere twumve Imana ivuga. Urakoze Yesu, tugukomeye amashyi y'ukuri Imana. Amen. Tuze twumve ijambo ry'Imana, turaza kongera kuririmba no gusirimba no gusengera abantu. Karibu pastor. Hallelujah. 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 Ndabona ari byiza kubera ko uyu munsi ari wo munsi Imana yaturemeye ngo tunezerwemo, tugomba kunezerwa. Hallelujah. Twari tugize igihe tudaterana, tutatambira Imana, tutumva ijambo ry'Imana muri ubu buryo, ariko Imana ishimwe kwitugeneye uyu munsi kandi numvishe nezerewe pe. Hallelujah. Numvishe nezerewe. Ntabwo nakomeza kuvuga ijambo ry'Imana. Reka nsabe Jide, niwe musaza uri inyuma yanjye, buke yaze hano. Ndayishimiye nahise mbona agenda, sinzi impamvu. Naze hano abanze. Nafatireho hanyuma duse n'abashimiye Imana ko tugiye kumva ijambo ry'Imana. Hanyuma ntabwo ndi butinde, ndavuga amagambo magufi cyane, ariko numvishe nezerewe umutima wanjye. Hallelujah. Hallelujah. Reka duhe Imana icubahiro. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Mwishime. Bahoraga bavuga ngo gutishima nyina n'umurozi, mudashima nyina n'umurozi. Utishima azaba ari umuzayifu, ariko umuntu uzi icyo yaje gukora agomba kwishima kandi ukwiwe kose. Uzi ko iminsi myinshi niyo tutajya twishima, ariko uyu munsi Imana yawe kugeneye ugomba kuwishima, mukanezererwa Imana, ugatambira Imana wivuye inyuma, nta mategeko abihana. Gira vuba da. Katika shida waweza kuni wanichukua mimi, wanichukua
cyane numva ni rikuru. Amen. Haleluya. Ibice 5 umurongo wa mbere haravuga ngo Namani umugabo w'ingabo z'umwami w'Isiriya yari umutoni kuri shebuja kandi umunyacubahiro kuko ariwe Uwiteka yaheshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo umunyamaboko w'intwari ariko yari umubembe. Haleluya. Iryo ni ryo jambo ry'Imana tugiye kuganiraho, kandi aho tugarukiye niho turi buvuge. Niba ushaka kuvuga ngo wenda wumve sije turiho, ni ijambo rivuga ngo ariko ni ijambo tujya dukunda gukoresha, muri mumva nanjye nikoresha cyane, namwe mujya muyakoresha. Haleluya. Iyo umuntu umubwira amakuru, uramubwira uko wavuye nuko wagenze aho wageze, ngo ariko ngeze aha mpura na runaka. Haleluya. Umuntu akavuga ngo runaka ni mwiza, ajya avuga neza, agenda neza, azi no kwambara neza, ariko iryo jambo sinzi nimba ari bari gikomeje. Iyo hajemo ijambo rivuga ngo ariko riba rikubiyemo ayandi magambo menshi. Haleluya. Riba rikubiyemo ayandi magambo menshi. Rero nitujya kuganira iryo jambo muryumve cyane cyane, kuko dusomye ijambo ry'Imana riratubwira ngo Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'Isiriya. Haleluya. Namani yari afite ibintu bigera nko muri 4 bikomeye. Amen. Icyambere turabona kuko yari umugaba w'ingabo z'umwami. Mana ishimwe. Umwami yamenyaga ngo Namani ubwo mutumye kiriya arakizana. Namani nima mutumye ku rugamba aranesha. Haleluya. Ariko umwami ntabwo yaramuzi neza, yaramuzi nk'umugabo w'umunyamaboko, ariko ntiyaramuzi neza, kuko icyo gihe Abisirayeli bagiranaga intambara n'Abasiriya nyinshi. Baragenda ngo bateka akana k'agakobwa kavuye mu Isiraheli kamatekwa. Duhimane icubahiro. Haleluya. Baravuga ngo ako kana ndikojya gukora mu ngo ziciriritse, bakajyana ku mugaba w'ingabo z'umwami w'Isiriya witwa Namani. Abakozi burya bagira amabanga. None mu gitondo akabona Namani agiye muri dushe, nyuma y'iminota nk'itatu 5 10 akabona ahinduye imyenda. Haleluya. Ngo agakuranwa ngo bukeye wa mukobwa ngo yegera nyirabuja, ngo aramubwira ngo mabuja, nakomeje kwitegereza ariko menya ko hano hari ikibazo, mu rugo harimo ikibazo. Haleluya. Haleluya. Zahabu na feza haziniokoe, hazina na mali haziponyi roho. Haleluya. Aravuga ngo nubwo Namani afite imyenda yo gukuranwa myinshi, nubwo Namani afite izahabu n'ifeza, nubwo Namani afite icyubahiro, ariko afite ikibazo. Imana icyubahiro. Afite ikibazo. Kubwira umugore we byari byoroshye kuko yari abizi kuko afite ikibazo. Yarazi ko abana n'indembe, ariko abantu bajya bamubona nk'umunyacubahiro, abantu bakamubona nk'umunyamaboko, abantu bakamubona kuko ari we umwami akunda gusa, ariko afite ikibazo. Umukobwa ngo amaze kumubwira nyirabuja, aramubwira ngo ikibazo kirahari nyine, cyoke mukagutara ngo iwacu aho twavuye, iri iwacu aho twari dutuye. Haleluya. Mu Isiraheli hari Imana ishobora gukiza ibibembe bya Namani.
haleluya. Urumva umuntu yakubwiye ngo hano hariho umuti, habe nubwo waburura, wogerageza ukihangana ukawunywa. Amakuru ngo arirukanka agera ku mwami avuga ngo mu Isiraheli hariho umuntu ushobora kuvura Namani ibibembe yafite. Umwami ngo arengera ku rwandiko ngo yandikira umwami w'Abisiraheli ngo aravuga ngo umaze kubona uru rwandiko nkoherereje umugaba wanjye w'ingabo, numara kubona uru rwandiko umukize. Amabanga ntajya ibwami gusa, aba ku bantu bazi gutaramira Imana no gutambira Imana, nibo bajya bamenya amakuru y'ikirere uko kimeze. Haleluya. Nibo baza bahishurirwa. Ngo aragenda Namani afata ingabo, afata izahabu, afata ifeza, afata ibintu ngo by'agaciro, aragenda ngo abishira umwami w'Abisiraheli. Aramubwira ngo dore urwandiko umwami yampaye, inje ngo nkire. Ngo umwami yahise ashishimura imyenda. Haleluya, haleluya. Twari ko turirimba mu kanya tuvuga ngo dufite Imana. Mu kanya kashize nari ntaragera hano ngo igigira gute, ijya yumva amasengesho, kandi iyo Mana iyo tuyisenze iratwumva. Umwami ngo ashishimuye imyenda. Amakuru ngo iyo Elisari ngo ahita amenya kuko umwami yashishimuye imyenda. Haleluya. Aravuga ngo umwami niki kimutaya gushishimura imyenda? Muri Isiraheli hari Imana ishobora gukiza Namani. Aravuga ngo ni mu muntu mehaze, nafi bw'amazamuka asange idotani. Yesu Imana ishubahiro. Haleluya. Abidotani azamuka asange, abibw'amasange. Namani abona atangiye guta agaciro. Yari atumwe kwa perezida, none ntibanamwohereje ku mugaba w'ingabo, ntibanamwohereje kuri meya, ntibanamwohereje no ku mukuru w'umudugudu. Baravuze ngo hariya mugabo uzusenga Imana, uzupfukamira Imana akavugana n'Imana, uwo nguwo ni ugutumyeho. Namani ngo aragenda, ngo akimugeraho ntiyemeye ko amubwira ngo mwaramutse, yaramubwiye ngo manuka. Haleluya. Jya muri Yorodani ugende wibire inshuro 7, numara utaha ujya kuvuga kuko mu Isiraheli hari Imana. Haleluya. Ariko Elisa mu gutuma yari yababwiye ngo mugende mubabwire ngo bazamenye kuko muri Isiraheli hari umuhanuzi. Namani ngo abyumvise yumva agomeje guta agaciro, nta gaciro ari kugira, abona ntabwo biri kugenda. Aravuga ngo Isamariya mvuye haba inzuzi nziza, za pisine z'ibwami ntizobura, hariho n'imigezi myiza hiyo mu mibunda, imigezi myiza z'Imana ishubahiro. Haleluya. Imigezi myiza irahari, umuntu azayicara gutya akabona umusenyi ahantu muri metero nk'eshanu, watamwo ubuto ukaburangiza no ku ndondo data. Haleluya. Noneho aravuga ngo none muri kiriya kiziba Nyabarongo, Gwerera nziza, Nyabarongo y'umutuku. Haleluya. Ije mushondo. Ariko abandi baramwegera baravuga ariko uriya muhanuzi nkiya gusaba ibintu bikomeye ntibari kubikora. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazinurije niwe wakiraga. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Nubwo ari Nyabarongo, ariko irimo imbaraga z'Imana zishobora gukiza ibibembe bya Namani. Demele zala pakiteti akatabala mariere de zini Fraile. Lima lota Abridina tiketi. sika Visione pesciale manda. Angle de Salifon Vene. Visione predalite kita. Abena moya Londa zala maridele Kajamelo kotite. fome de Bia maso. koka kisala maridele. Wayayiro. Wazuye we, wazuye mwana waya. Ai wazuye we, wazuye mwana waya. Zura, zura, wazuye mwana waya.
amara kwigaragura murakira baramubwira ngo ngiye gusaba ibikomeye wari kubikora koga gusa tuhora ujya muri dushe mu minota 10 ugahindura umwenda Imana icyubahiro haleluya wiri guhindagura imyenda kumanywa na nijoro none kumanuka yasuye umwana waya hiro zura we wasuye umwana waya ai zura we wasuye umwana waya ai zura we wasuye umwana waya oh wasuye we wasuye umwana waya namani aravuga ngo narinzi ko ari bunkora koreho ku muntu ubembye nubwo uri umunyacubahiro nubwo uri umunyamaboko nubwo uri umutone ku mwami nubwo ari wewe Imana ngo izicishamo kugira ngo abasiriya baneshe uri umunyabibembe uri umurwayi ariko uri umurwayi habe nubwo uririmba ugahanura ugashamburiya ugahanura ibyabaye n'ibizaba ariko birashoboka ko ufite ariko uyu munsi ndakubwiye kuri uyu mugoroba ngo ukure hariko nukuri haleluya haleluya nizo gituma yabango uriya n'umushamburizi azagira gutya ariko ikinyoma cye kizagisiribanga ubushamburizi agahinduka umusivile bene wa wundi abakongomani bajya bango ni pamba boy wa wundi kabisa wo hasi haleluya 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 nta magambo menshi nganira nawe ariko nakubwira ngo usuzume ariko izi gutesha agaciro abanaziri mushobora kuririmba aya makara kameneka tukagurira n'ayandi tugashiraho akameneka ariko musuzume ariko haleluya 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 ariko iri mu buzima bwawe izatuma utajya mu ijuru ariko iri mu buzima bwawe izitesha ubutumwa uvuga agaciro haleluya ariko uzi kuvuga ngo umuntu ni mwiza avuga neza yambara neza ariko nubwo aririmba ariko mu kagoroba ahantu ajya akatira haleluya haleluya ewe mwanadamu yote na kujivunia acha majivuno ewe mwana nukuri we hauna lolote la kujivunia haleluya haleluya nubwo waba uri muremure cyangwa uri igikara uri inzobe uri umukirisitu iyo njya kubwira abamubiri yamabwira ngo nakijijwe muri za 90 mubiri akamagira ngo haraho nageze Imana nihaze ariko aho wageze hamenywa n'Imana wa Kristo wanahesabu miaka bali mwenendo wao haukamiliki usipoteze bure uokovu wako chunguza moyo wako Bwana anaita usipoteze bure uokovu wako chunguza moyo wako Bwana anaita haleluya haleluya wa Kristo wanaosamuka bali mwenendo wao haukamiliki usipoteze bure uokovu wako chunguza moyo wako Bwana anaita bikakubwire habe nubwo wakizwa ukabwangongejeje imyaka 50 aho ariko kariko karakometse gatsindwe mu izina rya Yesu kari inyuma yawe Imana ikagukureho vaho mana we kura ariko kuraho ariko mana kura ariko mwana nigende mu izina haleluya bila farme tizalai pande la ko hori ariko mwaririmbye neza Imana ibaheze umugisha boda mwakoze igitangaza muwe ujye ubatumira
haleluya ariko bakavuga ngo hori izi zakare mu gitaramo izi kuririmba neza ariko nibataha bageze mu marembo yaho bataha cya gitaramo cyose kikama gisiribangwa kikaganzwa n'akantu kamwe gusa gatoya kura hariko wa mukobwa uri hano kura ariko mu buzima bwawe izigutesha agaciro haleluya ariko mani cyo ngukundira nuko utameze nk'abantu bashize ibanga ryanje nawe ariko mani cyo ngukundira we nuko utameze nk'anawe washize ibanga ryanje nawe ariko mani cyo ngukundira we washize ibanga ryanje nawe washize ibanga ryanje nawe washize ibanga ryanje nawe kure haleluya umva ariko y'uwiteka yo kwidime ariko y'uwiteka yashize kure ibanga yanje kure y'ama uzaho tuganirira n'Imana umuririmbyi umwanditsi yaravuze ngo kure y'indugu z'abarasana aho ngaho kure yaho niho abantu bajya gukura amazi haleluya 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 Namani nubwo yarakomeye nubwo yari umunyacubahiro nubwo yari umutoni ku mwanya nubwo ari nawe Imana yakoresha ariko yari umubembe umugongo umubiri we wose wari ubembye bihuje haleluya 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 Namani aravuga ngo nubwo bambwira ngo nigaragure koko nahigaragura ariko ikibembe kikamvaho ariko kuki mwihanganiye ibibembe kandi ari bibi bizarijyana biranuka bizabitesha agaciro mwa bakobwa bari hano namwe mwa basore bari hano ni mukuri ibibembe muri mwebwe gutarama cyane ntibzokuraho ibibembe haleluya kubyina cyane ntibyokuraho ibibembe bakureho ariko emerera Imana kuraho mu izina rya Yesu haleluya haleluya ngwino ku isoko ngari nziza cyawugufi wa mutindiwe yakubirenge by'umukiza sawi maluma malokea entre saba kura ibibembe isabato ya Yesu icyubahiro nicyo gukuraho ibibembe yanyogeje maraso ye yesahimbazwe Yesu mwama himbazwe izina ryiwe ryogejwe wanyogeje amaraso ye yesahimbazwe haleluya jya muri Yorodani nta kindi bisaba si ubuhanga si ifaranga ni ukwemera gusa nitakuitika nitakutendea mambo makuu nitakuitika nitakutendea mambo makuu haleluya nta kindi niwumva gusa ijwi ry'Imana reka nkubwire isuzumira n'uyu mugoroba wisuzume mu majyepfo yawe mu majyaruguru mu buryo mu bugari bwawe ahantu hose wisuzume uvuge ngo ariko ikibembe kiri hehe turatsinzwe Mana kiri he Mana Mwuka wera we manukira ubwoko bwawe turatsinzwe Mana we manukira
ndakiriye imitima y'ubwoko bwawe yimanukire muri uyu mugoroba Mana yimanukire buri muntu wese yigere buri muntu wese arebe buri muntu wese ayishurirwe Tawala Bwana. Longida la maridele zalepa mwene data isuzume Namani yasuzumwe n'umushakazi we abona afite ikibembe bamubwiye ngo urarwaye aravuga ngo ndarwaye haleluya hari umurwayi wari urwaye imyaka 38 Yesu ngo abona hagize igihe kirekire ngo aragenda arahanyura asanga ngo wa murwayi agize igihe amubaza ngo ese uyu si umuyobozi wahore representa legal nani gweza umugisha haleluya aramubaza ngo urashaka ko hora ikira ngo yaye jewe hano mpamaze igihe urashaka gukira ngo abagira bene wabo iyo amazi yibindurije babajugunyamo urashaka gukira ayi sababu haleluya Yesu urashaka gukorera Imana haracyari ingorane nuko hakiriho ariko Yesu yaramubwiye ngo ikorera uburiri bwawe wikorera uburiri bwawe wikorera uburiri bwawe ayi wikorera wikorera uburiri bwawe ayi wikorera wikorera uburiri bwawe ayi wikorera uburiri bwawe ariko gucya abantu bakeneye kuryama kandi ari igihe cyo kubyuka abantu kuki bakunze ibibembe kandi Yesu yarazanye amaraso yarayamena ijambo twatangiriyeho muyobozi wa gahunda yatubwiye ijambo rivuga ngo nkunda bankunda Yesu ntagoye kubona no gukira nibigoye haleluya haleluya ntibigoye ni ibintu byoroshe nko gusohoka muri uyu muryango hakinguye noneho ubigorigota hahindutse imbabazi abakugezeho bose barakira amaraso y'ukomeye yarahamenetse ahumura uwo musozi waruvumwe singitinya uwo musozi ahubwo nabifuza kugira amaraso ambature Imana icyubahiro haleluya aho twatinyaga amaraso ya Yesu yarahatinyuwe uyu muririmbyi yavuze ngo ababyeyi benshi barahaririye ariko amaraso y'ukomeye amaze kuhameneka ubu kubera amaraso ya Yesu iyo yakandagiyemo ibibembe gusa n'ubu nyine ganira n'umutima wawe bwira umutima wawe mutima wanjye tuza ubane n'Imana mutima wanjye tuza ubane n'Imana yo mutima wanjye tuza ubane n'Imana mutima wanjye tuza ubane n'Imana bwira umutima wawe ubwira ngo wa mutima we tuza ubane n'Imana
Romana ya kitala. Longaliere de Salema. Pekikakila ngala mali de Sale por da soledad. Zalako. Hallelujah. Hallelujah. Ibimbamo. Ariko Imana nizizama. Imana izihindura. Mubiri yavuze ngo yari ikirara. Igahindura umuntu usimbuka, umuntu udatekereza Imana, Imana ikamubika mu butunzi bwayo. Bwira Imana yawe, uyibwire ngo Mana, ikibembe ni wowe uzahukira. Niba ari ikinyoma kikubamo ni ikibembe. Niba ari umujinya ugira ni ikibembe. Niba uri umusambanyi ufite ikibembe, niba uri umujura ufite ikibembe, niba ugira urwango mu mutima wawe ufite ikibembe, bwira umutima wawe ubwire ngo umutima wanjye we emerera ibi bibembe bisohoke muri njye. Ganira n'umutima wawe, senga isengesho ubwire Imana ngo Mana nyemerera Yorodani iri hafi, Yorodani iri imbere yawe, Yorodani iranye nawe, umwuka wera ari kumwe nawe, akwemeze senga iryo sengesho. Kando kwikunda umwana wayo jeni kwikunda nakwiye arumugome nukwima Yesu kugukiza ibibembe. Nta wundi muntu muri bene wanyu wakabonetse bagukize. Muri Afurika ntawe uhari, mu Buraya ntawe uhari, muri Amerika ntawe uhari, mu makontina yose y'isi nta muntu wakwitanze ngo agukize. Umwanditsi umwe yaravuze ngo njyewe ninde? Haleluya. Dawidi aravuga ngo ndinde, n'inzu yanjye niyihe kugira ngo nibukwe ntekerezweho ngo ndetse mvugwe no kubanje bazankurikira. Warinde ubwoko bwawe bwarubuwe kugira ngo wibukwe, ariko kubera amaraso ya Yesu na n'ubu igorigo ahindutse imbabazi, abahugezeho bose barakira amaraso y'ukomeye yaramenetse avumura uwo musozi. Reka dusome kano kajambo dusoze. Ibyakozwe n'intumwa ibice 26. Reka mbere ku murongo wa 7, ariko we nushaka kwera ku murongo wa 24 kubera ko twihuta. Hariho ngo mbese mwami Agripa we wemeye ibyahanuwe, nzi yuko ubyemeye. Ngo Agripa asubiza Pawulo ati ukanyemeza kuba umukristo. Haleluya. Hepfo aravuga Pawulo ati ndasaba Imana kugira ngo haba hato haba hanini uretse wewe wenyine
ahubwo n'abanyumva uyu munsi bose bamere nkanjye keretse iminyururu. Amen. Paulo araregwa ngo ajya kwiregura, agira umwanya mwiza, bamuha umwanya baramubwira ngo Paulo we gira ibintu wiregura ku byo bakurega. Abayuda barimo kukurega kuko uri kugoma, uri kwigisha inyigisho z'ubugome, haleluya, zo kutayoboka umwami, zo kutayoboka Kayisari. None urimo uraregwa, uriregura iki? Aravuga ngo Imana ishimwe kuko ngiye kwiregurira imbere ya Agripa. Haleluya. Imana ishimwe, ndabinezerewe kuko mpagaze ngiye kwiregura imbere yande y'umwami Agripa. Aramubwira ngo Agripa we ibyanjye nkiri kera uranzi. Uzi ishaka ry'ubunebwe nagiraga, uzi ukuntu nagendaga inzira zose urazizi, uzi ukuntu nakurubanye intumwa n'ukuntu nazishize mu nzu y'imbohe, ariko ngo umunsi umwe nerekeye Damasiko. Haleluya. Pahurira nande, pahurira n'umuco, pahurira n'umwami ukomeye ndi kubabwira. Kandi uwo ba Dawidi bari baramuvuze, abahanuzi bose ba Isiraheli baramuhanuye kuko azaza. Mbabwira kuko hari ibyiringiro kuko uwo mwami azaza. Mbabwira amakuru yo kuzuka, mbabwira amakuru y'agakiza, mbabwira kureka ibyaha no kwihana. Agripa we nta kindi kintu ndi kuzira, ko ndazira kuvuga gusa bwa bwami nabo bemera, na wa mwami bategereje. Uwo niwo ni kubabwira amakuru yabo, ariko kubera kuko batabimenye barashaka kunshira mu nzu y'imbohe. Festo ngo yumvishije aya magambo, ngo aravuga ngo nukuri ngubwenge bwa Paulo bugize gute buramushashije. Haleluya, haleluya. Ngo aravuga ngo ntabwo nsaze, ngewe ndi muzima. Ahubwo Agripa we igihe ubutumwa bwiza ndi kuvuga ntabwo tubyemeranwaho, ngo ndabizi kuko ubyemeye. Yari ataramusubiza, ariko aramubwira ngo ndabizi kuko ubyemeye, urabizi neza. Ngo Agripa aravuga ngo hari habuzeho gato, kanyemeza nanjye nk'umukristo gato, kandi gatubuze gatoya. Haleluya, amen. Ako twavuze ngo ni ariko ako gatoya, kariya gatoya ndakubwiye muri uyu mugoroba ngo ugakureho. Abanaziri mu mbabarire, nimba muzi ko hari agahari mugakureho, hori mugakureho. Kandi ndikubura nubu dukubise igipimo hariya ku muryango, nguri busohokeho bazajya bamukubitaho gutya, bamwe boca muri uyu nguyu. Mukongomani yaravuze ngo atana roho yako nitemwe. Nubu ndi kubivuga umutima wawe, Muswahili niko yavuze, umutima wawe kuraguhamiriza ariko ikurimo. Yikureho, yikureho kuko amaraso ya Kristo arahagije. Haleluya. Ubwo Namani yemeraga bajyavuga ngo agikubitamo bwa mbere ngo agaruka ari Namani, ubwa kabiri Namani, ubwa gatatu Namani, ubwa kane Namani, ubwa gatanu Namani, ubwa gatandatu Namani, ngo karindwi ngo agize gutya. Namani jemadari wa Shamu, kasoro yake ukoma, alishinda vita vyote vya Shamu. Mweza byiringiro mikoro tuvuge gutyo hanyuma dusenge dutahe. Ndamwakiriye cyane umukozi w'Imana byiringiro, Imana imuheze umugisha. Asante. Nushaka kuhaguruka tuvuge gutyo. Amani jemadari wa Shamu, kasoro yake ukoma, alishinda vita vyote vya Shamu. Kasoro yake ukoma, amani jemadari wa Shamu, kasoro yake ukoma, alishinda vita vyote vya Shamu. Alikwenda
Thank you.